Mubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima reka ndate umubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya wabengutswe na rurema kuva kimurema akamugira umutoni mu bandi bakobwa akamuhitamo kugira ngo atubyarire Yesu niwe narazuye Yesu Kristo umunsi w'umusaranga mbere umubyeyi nkanjye mubere umwana gahoreho nimumfasha tuboneke amatutu ubundi Shalom, Kristu yeza kuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 12 kwezi kwa gatatu 2022. Turahimbaza abatagatifu Justina, Josephine na Teofano. Abiziza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Buri wa gatandatu kandi twizihiza umubyeyi wacu Bikira Mariya. Uyu mubyeyi yabonekeye kibeho arira. Ababaye. Bikira Mariya umunyamibabaro. Yarababajwe n'iki? Ntabwo mu ijuru hari habaye intambara. Ntabwo yarabuze ikuzo ariko yarababajwe n'ibyaha by'abantu. Ubutumwa duhaye bukomeye yagize ati nimwicuze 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 ubutumwa akabari nabwo kiriziya iduha mu gisibo adusabire rero kugira ngo duhindure ubuzima bwacu isomo rya mbere turayisanga mu gitabo kivugurura amategeko umutwe wa 26 umurongo wa 16 kugeza kuri 19 musabwira abayisiraheli ati uyu munsi uhoraho imana yawe akubwirije gukurikiza ayo mategeko n'iyo migenzo ujye ubyitaho ubikurikize n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose bavandimwe amategeko y'imana asigaye yarakandagiwe haba muri rubanda haba mu bafata ibyemezo rimwe na rimwe harigiye bayibagirwa haba mu bakristo mbese mu byiciro byose amategeko y'Imana kazaza nyuma ndetse hari n'ababikora babishaka kugira ngo iby'Imana yavuze nibihabwa agaciro rero njyewe nawe twagiriwe amahirwe yo kumenya Imana nitwebwe tugomba kwibutsa abandi amategeko y'Imana tukayakurikiza naho bitunaniye ntitubyigambe cyangwa duterwa ishema no kwica amategeko y'Imana aho bitunaniye tugasaba imbaraga z'Imana ariko nibigaragare ko tuyasuzuguye uyu munsi dore watumye uhora havuga yeruye ko azakubera Imana ariko nawe ugakurikiza inzira ze wita ku mategeko ye n'amabwiriza ye n'imigenzo ye mbese ukajya wumvira ijwi rye umvira ijwi ry'Imana umvira urukundo rw'Imana umvira amagambo y'Imana kuko Imana niteze kwivuguruza nubwo isi yatera imbere ikabona kwidakikeneye Imana ariko hari umunsi izagera ikabona aribeshye bavandimwe rero muri iki gihe abantu benshi cyane cyane abamaze gutera imbere mu bihugu byateye imbere bumva Imana ntaki kivuze kiriziya zirimo busa abantu bariyahura abandi barashyiraho amategeko uko bishakiye hari ibyemerwa bitajyanye n'indangagaciro z'ubukirisitu ariko ibyo byose ntibibuza ko amategeko y'Imana akomeza ari amategeko y'Imana niyo mpamvu Nyagasani dusaba kuyakurikiza uko byagenda kose aho waba uri hose icyo waba ukora cyose uyu munsi kandi uhoraho nawe yatumye uvuga weruye ko uzamubera umuryango w'ubukonde yihariye nk'uko yabigusezeranije kandi kuzakomeza amategeko ye yose icyo gihe rero
azagukuza agusumbisha yandi mahanga yaremye yose uyarusha icyubahiro n'ubwamamare n'ishema bityo ubere uhoraho imana yawe umuryango mutagatifu nkuko yabigusezeranije bavandimwe imana ni umubyeyi kandi irashaka kutubera umubyeyi iminsi yose icyampa ngo nawe uyibere umwana icyampa ngo nange nyishobokere nyibere umwana nyagasani ngwino bidushoboze kuko nanu ndi mubyeyi twigeze tubona ugusumba nanu teze kubaho hahirwa umuntu nyagasani abereye umubyeyi adufashe rero kugira ngo tuzirikane ijambo rye turyubahe kabone niyo twaba turi bake mu baryubaha turazirikana kandi zaburi 118 uhoraho hahirwa umuntu ukurikiza amategeko yawe amategeko y'Imana ni ubuzima kuyakurikiza ni uguhitamo kubaho ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 43 kugeza kuri 48 muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi maze arababwira ati mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe wange umwanzi wawe ubundi ibi ngibi nibyo byoroshye ni nabyo bijyanye n'imbaraga z'umuntu ariko imbaraga z'umuntu aho zigarukira hari n'imbaraga z'Imana ati jyewe ndababwira ngo mukunde ababanga musabire ababatoteza bityo muzabana ba so uri mu ijuru we uvusha izuba rye kuba bino kubeza kandi akavubira imvura abatunganye n'abadatunganye bavandimwe gukunda umwanzi wawe ntugire ngo biroroshye ni kenshi twumva umuntu watwanze watugiriye nabi iyo tubashije kumukunda gahoro turavuga ngo Imana izamuduhanire ariko kandi hari nabantu twishe mu mitima yacu hari nabantu twarangije gushyira akamenyetso gatukura kuburyo yakora ikiza ntitwakibona yahinduka ntitwabibona hari abantu batugiriye nabi baratubabaza kuburyo tukumva twarabazinutswe ariko najya nkwibutse muvandimwe ku rukundo rw'Imana rutazinukwa ese ubu Imana tuzinutswe ko dukora ibyaha buri munsi byagenda bite umukristo ntazinukwa ahorana mizero no ku bantu bamugiriye nabi kunda umwanzi wawe musabire kandi ntuzigere umwifuriza ikibi kuko data wo mu ijuru nuko akora akorera bose ibyiza ababi nabeza abaha izuba akabaha n'imvura abagirira neza nimwikundira gusaba bakunda muzahembwa iki umukristo agomba kubaho ku buryo arusha abandi imana umunyarwanda yise umwana w'izina ryitwa ngo mbarusha imana mbarusha imana rero nuzagire ngo ni ikindi ni mbarusha urukundo baba ndi batazi imana mbarusha urukundo baba ndi badasenga mbarusha imbabazi baba ndi binangiye mbarusha impuhwe uko niko gukora nk'imana niko gukunda nk'imana kuko imana ikunda bose ntiheza kandi horana ibiganza birambuye kugira ngo umuntu wese ayisange maze yihane nimwikunda bakunda gusa muzahembwa iki ese abasoresha bo siko babigenza maze se nimuramutsa gusa wo muva indi mwe muzamurujije cy'abandi ese abatazi imana bo siko babigenza mwebweho rero muzaba intungane nkuko so mu ijuru ari intungane tube intungane nkuko data ari intungane tube beza nkuko data ari mwiza tube abanyamuhwe nkuko data agira impuhwe tube abanyembabazi nkuko data agira imbabazi tugira imvugo nziza nkuko data agira imvugo nziza twifuriza abantu umugisha nkuko imana data ihori wudusendereza bavandimwe mu gihe isi yibasiwe n'urwango niko abantu b'Imana
twagombye kurushaho kuzura Roho Mutagatifu kugira ngo urukundo rwacu rusendere. Kuko hari imiyaga myinshi ishaka kudukura muri urwo rukundo. Ushobora kuba ukora ibyiza abandi ntibabibone. Ushobora kuba uvuga ibyiza abandi ntibabibone. Bashaka kuba gucurira imigambi mibi kandi ugerageza kubanira buri wese mu mahoro. Ushaka kuba uvuga ukuri ariko nikumvikane. Ushobora kuba wirinda kugira nabi ariko nibyumvikane. Ariko ibyo byose si impamvu yo gucika intege. Kuko Data wo mu ijuru arabibona. Kandi nukomera ku magambo ye, ugakomera ku rukundo rwe, uzabona ingororano mu ijuru. Iyo ngororano nta muntu wayikubuza nubwo yaba kurusha ububasha muri iyi si. Mureke rero duharanire ibyiza bidashira, tubintungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Ntabwo ari ukubintungane nka pasiteri uzi runaka, ntabwo ari ukubintungane nka padiri cyangwa serimakiri, oya. Ntabwo ari ukubintungane nk'umuntu kanaka w'umuyobozi wa kiliziya cyangwa urusengero, oya. Wenda wakuzanye no gusenga, ni ukubintungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Nyagasani rero aduhe kumukurikiza, kuko niwe rugero rudahinyuka, niwe rumuri rutazima. Kandi muvandimwe, Nyagasani azaguha n'imbaraga zo kubigeraho. Akwiyereke rero kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Ubengera no buranga. Ubyo turutira abandi bikira Maria, ngo kuri ndasunga ntawe musa.